muraho neza nshuti bene data ubuntu n'amahoro biva ku mana data twese bibane namwe mwese ndetse n'abanyu bose aho muherere hirya no mpande nyizisi bantu bashya mbahaye ikazi kandi mbashimira ko mwahise mukubana natwe no kuri tekimani yacu baho umugisha bantu mwibaza cyangwa mwibazaga aho nagiye nicyo nabaye ndahari kandi ndashimira Imana ko nda amahoro kandi rekanizere ko namwe mwese muri amahoro birashoboka ko bamwe mwaba mwarahuye na byinshi bitandukanye bibaca intege bibababaza birimo kubura abo mwakundaga baba umuryango inshuti abavandimwe ababyeyi cyangwa n'abandi harimo no guhura n'ibigeragezo bitandukanye byo mu buzima bwa buri munsi babwire nti mukomere mwisi tubasha guhura n'imibabaro tuburiramo abacu harimo byinshi bibi ariko Yesu yaravuze ngo mwisi abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura ni mutyo dusange Kristo tumwikoreza amaganya yacu n'imitwaro yose ituremereye utaremererwa ikindi tuzirikane ko nyuma y'ubuzima bwo muri iyi si hariho ubundi buzima duharanire kuzaba muri ubwo buzima mu gihugu kitazageramo imibabaro n'imihati n'imiruho yo muri iyi si aho nta gutandukana nta guhangayikishwa n'ejo hazaza nta rupfu aho tuzabana n'Imana data wa twese aho tuzahora tunezerewe kandi hatazagera urupfu mukomere ubuzima bwo muri iyi si bufite iherezo nuko twese hamwe twite ku iherezo ryacu duharanire kuzabana na data wa twese tujye kuganira ku ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe reka mbere yuko dutangira tubanze twiragize Imana data wa twese wera udukunda tuherenge wo mu ijuru turagushimiye uburinzi bwawe butangaje bwabanye natwe mu minsi duhereje nyuma y'ukubaho kwacu yose ukaba twemereye ko tugera muri uyu mwanya tujye umwe ku mukabazima n'ukuri ikuzo no guhimbazwa ni ibintu byawe kuko impano uduhaye guhumeka suko turi beza suko hari icyo turusha abandi suko dukiranuka ahubwo no kubera urukundo rwawe duhe kuzirikana urukundo wadukunze no kutwigishe kugukunda kugendera mu nzira zawe no kumvira icyo umwuka tubwira tubarire gukiranuka kose kwatugaragayeho utwezeho imyanda yose utwuhagireho gukiranuka kose nuko utuboneze ukimara rero kuduhindura bashya uturinde kongera kwivuruguta mu bibi wanga ahubwo twemere ijambo ryawe ritubere urumuri itabaza rimurikira intambwe zacu nuko twemere kugendera mu bushake bwawe aka kanya rero twemereye ko tuganira ijambo ryawe twemerere utwoherereza umwuka wawe wera asabane na tukanda dusobanurire maze ijambo ryawe turi bikira mituma yacu kutagucumuraho duheje kirogo ya yose mu izina ryawe rya Yesu Kristo tubisenze kandi twizeye kubidera ubuntu urakoze data amen dusohoke duhunge umuyaga uje iBabuloni niyo magambo tujye kuganiraho reka dusome mu gitabo cya Yeremiya mu gice cyaho cya 51 turasoma umurongo wa mbere uku niko Uwiteka avuga ati dore ngiye kubyukiriza iBabuloni n'abatuye iLebukamayi umuyaga urembura reka tubanze twongere twibukiranye ubusobanuro bw'ijambo Babuloni mu Rukarudaya bavuga ko Babuloni ari irembo ry'imana nyinshi mu Ruheburayo ni Babeli bisobanura umuvurungano cyangwa urudobi mu mvugo ya gihanuzi Babuloni igereranya amadini y'urudubi avangavanga inyigisho z'ukuri n'iz'ibinyoma nyamara yose agahenda abantu ubwenge ngo ni irembo ry'Imana ubwo tumaze gusobanukirwa Babuloni ndabwira buri umwe kandi nanjye nibwira ngo dusuzume neza aho turi niba atari muri Babuloni abo dusanga ariho turi dusohoke duhunge umuyaga uje kuharimbura dusohoke mu murwa wayobye usenga ibigirwamana ariko cyane cyane ukarwanya Imana kandi wica abantu bayo kuko Uwiteka agiye kurimbura. Amosi igice cya 3 umurongo wa 7
ngo nokuri witeka imana ntizagira iki ko ritabanje guhishurira abagaragu bayo babahanuzi ibihishwe byayo. Amen. Imana ishimwe ko nta kizakora itabanje kumenyesha abagaragu bayo. Nkuko yabisezeranye rero uwiteka imana imaze guhishurira umuhanuzi Yeremiya ibyendaga kuba kuri Babuloni, yamutumye kuhahanurira iteka hari hamaze gucirwaho kubera ubusambanyi, ibyaha no kwigomeka byaho. Ndetse kandi imutuma kuburira ubwoko bwayo bwari bukiri Babuloni ngo busohokemo. Mu gice cya 51 cyo muri Yeremiya ku murongo wa 45 haravuga ngo bwoko bwanjye ni musohokemo, umuntu wese yikize uburakari bw'Uwiteka bukase. Ntabwo ari mu gihe cya Yeremiya gusa uku guhamagara kumvikanye, ahubwo no mu bihe bitandukanye Imana yagiye izirikana ubwoko bwayo aho bwabaga buri hose ngo busohoke mu muvurungano w'umwanzi. Ibyanditswe byera bitwereka ingero. Mu itangiriro igice cyaho cya 12 ku murongo wa 1 ku murongo wa 1 Imana yahamagariye Aburahamu gusohoka muri Uri y'Abakarudaya. Mu itangiriro igice cya 19 ku murongo wa 12 Lot yahamagariwe gusohoka i Sodomu. Mukuva igice cya 12:31 Abisirayeli bahamagariwe gusohoka muri Egiputa. Mu Befeso igice cya 5:11 natwe Uwiteka araduhamagara kutifatanya n'ab'imirimo y'umwijima. Mu Bakorinto 2 igice cya 6:12 Uwiteka Imana iraduhamagara kutifatanya n'abatizera tudahwanye, kuko gukiranuka no gukiranirwa bidafatanya. Bene data kandi nshuti nkunda, nige tugomba gusohoka muri Babuloni tugahunga inyigisho, imihango, ibitekerezo, amakosa n'akamenyero byinjijwe mu matorero ya Gikristo kandi bidafite aho bihurira n'ijambo ry'Imana. Nige cyo kureka gufata Babuloni nk'irembo ry'Imana. Ni igihe cyo kureka gusimbuza Imana gahunda y'itorero n'imishyikirano ya politiki. Ni igihe cyo kugira ubutwari bwo kugaragaza ibitekerezo bya bipfuye, maze tukemera kwakira ukuri kuvuye mu ijuru nubwo kwaba gusaba guca bugufi. Ni igihe cyo kwemera kwakira ingaruka zo kwanga kugendera mu binyoma bya kavukire. Dusohoke muri Babuloni, duhunge, twihane igihe kikiriho, dushake uko ubugingo bwacu bwarokoka, maze amazina yacu akaba yakandikwa mu bitabo byo mu ijuru. Ku murongo wa 5 wo muri Yeremiya igice cya 51 hatubwira ko Abisirayeli n'Abayuda bataretswe n'Imana yabo Uwiteka Nyiringabo, nubwo igihugu cyabo cyuzuyemo ibicumuro bacumuye kubera wa Isirayeli. Ku murongo wa 6 barabwiwe ngo nimuhunge muve muri Babuloni, umuntu wese akiza amagara ye, muticwa muhowe igicumuro cyaho, kuko ari igihe cyo guhora k'Uwiteka. Ijambo ry'Imana ritweretse ko nubwo Abisirayeli bacumuraga ku Uwiteka n'igihugu baracyujujemo ibicumuro, Uwiteka atabaretse kubw'urukundo yabakunze. Ntiyitaye ku bicumuro byabo, ahubwo icyo yitayeho ni ukubakiza akabarura mu babi no mu bibi byari bibakekeje, maze abatumaho umuhanuzi Yeremiya ngo ababwire guhunga bave muri ayo mahanga yari yaritangiye gukora ibibi, gushayisha mu bizira Uwiteka yanga gurunuka ngo batarimburanwa nayo, kuko guhora ku Uwiteka kwari kugeze. Uyu munsi rero Abisirayeli n'Abayuda babwirwa cyangwa bahamagarirwa gusohoka muri Babuloni, ahubwo ni twebwe abo muri iki gihe cya none. Mbese turashaka gukira? Twiteguye gusiga bya binezeza byose by'i Babuloni tukemera kumvira ijwi ry'Imana riduhamagarira gusohoka muri urwo rudubi rw'umwanzi? Gukira cyangwa kurokoka kwacu tugomba kukugiramo uruhare. Uruhare rwa mbere ni ukumvira ijambo ry'Imana n'imiburo dusangamo. Iyo Abisirayeli n'Abayuda baburirwa ibyo gusohoka bakava muri Babuloni bakinangira, bakihitiramo kwigumira mu binezeza byaho, mbese aho bari kurokoka bate? Twirinde gukerensa imiburo. Uwiteka Imana yacu ni urukundo, ikunda umunyabyaha ariko yanga icyaha. Isezerano ry'urukundo dukunda ntiriteze kutuvaho, keretse nitwanga kwitandukanya n'icyaha ndetse n'abakora ibyaha badashaka guhinduka ngo Uwiteka abakize. Mureke twese hamwe twibaze iki kibazo. Mbese nihe turi uyu munsi kandi ni bande turi kumwe? Niba ari Babuloni turi cyangwa se tukaba turi kumwe n'abantu baho, ni mutyo twitandukanye nabo igihe kigihari.
kandi tukibasha gusohoka tugahunga. Ntitwishuke ngo twiringire uburinzi. Twiringire gukira turaho tutagomba kuba turi. Uwumvira gusa ni buzakizwa. Twirinde kandi twe kurangazwa n'ubutunzi bwaho burimo imidugudu yaho myiza. Inzu nziza zirimbishijwe ibintu by'igiciro, ingoro z'Imana zabo n'ibigirwamana byabo. Abaririmbyi, abacuranzi n'abanyabukorikori baho. Ifeza, izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi. Ubucuruzi bwaho bukomeye kandi bugenda neza. Imyenda yaho myiza y'amoko yose kandi y'igiciro. Ibyo kurya byaho byiza, intama, inka, ihene, amafarashi n'amagari. Imibavu myiza, amavuta meza, n'inzoga, n'ibindi byose ntabasha kurondora. Kubera iki dukwiye kwirinda? Byahishuwe igice cya 18 umurongo wa 14. Kandi imbuto umutima wawe wifuzaga zigukuweho n'ibintu byose biryoha neza n'ibisa neza bigushizeho ntibazabibona ukundi. Ubwo iBabuloni hazaba hamaze gucirwa urubanza ruheruka, bya bindi byose byiza byanezezaga baho nta na kimwe kizaharangwa. Ibintu n'abantu bizarimburanwa. Ubusa gusa byose nta kamaro. Iyo ari nta kubaha Imana. Iyo abatwazirikanaga ibi. Ko byose ari ubusa gusa ari nta kamaro. Iyo ari nta kubaha Imana. Ntitwamaranira gushyira imbere gushaka ubutunzi bw'isi buzashira. Ntitwamaranira kuba ubuzima bw'ibyaha burimo umunezero w'akanya gato. Kandi ntitwadamarara ngo twishuke ko ntabyago bizatugeraho. Ahubwo twabanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Kuko ibindi byose Yesu yasezeranye ko tuzabihabwa nk'inyongera. Iyaba kandi twazirikanaga ko iby'isi byose ari ubusa, iyo ari nta kubaha Imana, twasohoka twiruka tugahunga tukava muri Babuloni. Byahishuwe igice cya 18 umurongo wa 4 kugera kwa 7. Numva irindi jwi rihugira mu ijuru riti, ubwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanye n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byaho, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo mu witurire uhanye n'ibyo wabagiriye, kandi musangirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze. Mu gikombe wafunguragamo mufunguriremo kabiri nk'uko wihimbazaga ukidamarara ukishima ibyishimo bibi muba ariko muha kubabazwa agashinyaguro no kuboroga. Kuko wibwira uti nicara ndi umugabe kazi sindi umupfakazi, nicyo gituma nta gahinda nzagira na gato. Mu gihe cya Yeremiya ubwo yahanuriraga Babuloni ku murongo wa 64 mu gice cya 51, yavuze iby'iherezo ryaho ko hazarengerwa n'amazi. Bibiliya kandi ivuga kurimbuka kwa Babuloni guheruka mu byahishuwe igice cya 18 guhera ku murongo wa 21 kugera kwa 24. Uko marayika ukomeye nuko marayika ukomeye aterura igitare kimeze nk'urusyo runini akiroha mu nyanja ati, uko niko Babuloni umudugudu ukomeye uzatembagazwa kandi ntuzongera kuboneka ukundi. Ntihazumvikana muri wo ukunda abacuruzi n'abahimbyi b'indirimbo n'abavuza imyirongi n'abavuza impanda, kandi nta muhanga naho yaba umunyabukorikori bwose uzaboneka muri wo ukundi, ndetse n'ijwi ry'urusyo ntirizumvikana muri wowe ukundi. Mucyo witabaza ntuzaboneka muri wowe ukundi, kandi ijwi ry'umukwe n'iry'umugeni ntazumvikana muri wowe ukundi. Abatunzi bawe barabakomeye bo mu isi, kuko amahanga yose yayobejwe n'uburozi bwawe. Kandi muri uwo mudugudu niho amaraso y'abahanuzi n'ayabera n'abiciwe mu isi bose yabonetse. Tuzoze mbinginga ngo dusohoke muri Babuloni, duhunge kurimbuka kuzi y'abatubaha Imana. Aka kanya niko dufite gusa. Mu kanya kaza ejo naho dufite, kuko tutazi ibizabaho. Igihe Imana ikidutisha umwuka duhumeka, ni mutyo twisuzume umuntu wese ku giti cye, maze dufate umwanzuro mwiza wo kuva muri Babuloni. Gutunga iby'isi umutima ushaka byatumarira iki? Nitwamburwa ubugingo. Icyampa ngo nitwumva ijwi ry'Imana riduhamagara, riturarika, rituburira, ntitwinangira imitima, ahubwo twumvire nka Aburahamu abwirwa kuva mu gihugu cy'iwabo. Twumvire nk'Abisirayeli babwirwa kuva muri Egiputa, kuko tuzahabwa umugisha n'Uwiteka. Umwuka wera w'Uwiteka aduhe gusobanukirwa biruseho,
kandi uwiteka dushoboze kugendera mu kuri dusohoyemo. Uwiteka baho umugisha, ndabakunda mwese.